yesashi rimwe waramutse neza uyu ni umunsi wanjye uyu ni umunsi wawe ukubera umunsi mwiza kubera umunsi wo kongera gusobanukirwa kirisitu kurutaho reka dukomeze gufatanya gusoma ijambo ry'imana muri iki gitabo cy'ibyahishijwe turi ku gice cya gatatu ntugire umurongo usimbuka ntagire igice usimbuka ntagire icyo ugera ngo iki giteye ubwoba iki si inyumva ndambya ko umwuka w'imana azagufasha ikindi ugize ikintu wifuza ko twasobanurira kuruta ushobora kunyandikira ku ngo aho duhurira mu buryo butandukanye tukaba twafatanya gusobanukirwa reka du usome ku murongo waho wa mbere muri iki gice cya gatatu cy'ibyahishuwe ngo wandikira amareka w'itorero ry'isarudi uti ufite imyuka irindwi y'imana n'inyenyeri indwi aravuga aya magambo ati nzi imirimo yawe nuko ufite izina ry'uko uriho nyamara ukabura intumbi jya amaso ukomeza ibisigaye bigiye gupfa kuko nabonye ko nta mirimo mwakoze itunganye rwose imbere y'imana yanjye nuko ibuka ibyo wakiriye n'ibyo wumvise ubyitondere kandi wihane ariko rero nutaba amaso nzaza nk'umujura nawe ntuzamenya igihe nzagutungurira iyi ni mirongo nanone ituburira mu by'ukuri ngira agatsindwa n'uwiteka kuba umuntu yaba ahagaze agenda akora wenda yinjiza n'amafaranga ari umuntu wubashywe mu bantu ariko ijoro ryamureba rikamubona nk'uwapfuye rikamubona nk'intumbi nk'uko ijambo ry'imana ritubwiye twirinde cyane gukiranukira imana gukora ibyo imana ishaka twamaze kwizera kirisito twamaze guha kirisito ubuzima bwacu nibwo umuntu mu by'ukuri abazutse nibwo umuntu mu by'ukuri aba atangiye kubaho iyo umuntu ataraha kirisito ubuzima bwe ijoro riba rimureba nk'umuntu wapfuye nk'umuntu w'intumbi niko bibiriya ivuga dushobora kugenda duhagaze dufite n'abantu dufite umumaro mumaro ariko ijoro ryatureba rigasanga tumeze watubwiye kabiri hatubwiye n ibisigaye bigiye gupfa kuko nabonye ko nta mirimo mwakoze itunganye rwose imbere y'imana yanjye kwinjiza kugira ngo urebe ubuzima bwawe uko bumeze urebe imigenzereze yawe urebe ko nta bintu byapfuye mu buzima bwawe kuko umwuka w'imana dukangurira kugira ibyo turinda kugira ibyo dusigasira dukora iby'imana ishaka ku murongo wa gatatu havuze ngo nukibuka ibyo wakire nibyo wumvise isubye kandi wihane wongere ushyire ku minzani wumve amagambo y'imana umaze kumva ijambo ry'imana umaze kwakira uko ringana ugerageze kurishyira mu bikorwa iyo mu bikorwa nk'ibyo tutigeze twumva wibuke byo wakiriye n'ibyo wumvise ubyitondere kandi wihane kumva sinitondere byo numvise siishyira mu bikorwa ibyo numvise biragatsindwa n'uwiteka ngo kubera ko igihe gishobora kuza kidutunguye nkuko kristo yavuze ngo ashobora kuza nk'umujuro atunguranye igihe reo utigeze ushyira mu bikorwa ibyo wumvise n'ibyo wakiriye ubuzima bwewe bwaba bwarabaye imfabusa ku murongo wa kane n'uwa gatanu ngo icyo akora ufite amazina make y'abisarudu batanduje imyenda yabo nibo bazagendana nanjye bambaye imyenda yera kuko babikwiriye unesha uzambikwa imyenda yera kandi sinzahanagura izina rye na hato mu gitabo cy'ubugingo ahubwo nzaturira izina rye imbere ya data n'imbere ya ba marayika be ndakwifuriza kuba muri abo bantu nubwo baba bakeya ariko barinze ubuzima bwabo ngo bambaye imyenda yera kuko babikwiriye ahangaha ahita hakosora byabinyuvuga ngo iyo umuntu amaze gukizwa ngo bihagije nta kindi kintu akora iyo umuntu amaze kwakira yesu nta kindi kintu akora none se abantu ko bisaba kugira icyo babikora ni ukuvuga ngo birasabwa kwirinda barasabwa kwitandukanya n'ibyanduye ibyo aribyo byose ngo uneshe niba uzambikwa imyenda yera kandi sinza hanagura izina rye na hato mu gitabo cy'ubugingo ahubwo nzaturira izina rye imbere ya data n'imbere y’abamarayika. ba kugira ngo twambare imyenda yera murabizi imyenda ni imirimo y’abakiranutsi, kugira ngo twambare imyenda yera birasaba ko unesha birasaba ko dutsinda we guhagara mu buzima kugira ngo iki kintu cyarananiye ngewe n'imana irabyumva ibyo bintu rwose ntabwo ari byo byazarimbura ubugingo unesha niba uzambikwa imyenda yera hamagara umwuka w'imana gushoboza icyo udashoboye komeza usenge ubishyizeho umutima uraza kubibasha ngo sinzi ahanagura izina rye na hato mu gitabo cy'ubugingo iyo nsobye kuri kano karongo numva ko gasa nkaho gateye ubwoba ni ngo bise birashoboka none ko habaho no guhanagurwa niba havuze ngo sinzi ahanagura na hato izina rye mu gitabo cy'ubugingo ndagira ngo wirinde ndagira ngo witoze kandi umwuka w'imana azagushoboza iyo icyo kintu tugizeho umutima turakibasha iyo iki kintu tuzi ko kiribudukize ikintu gikomeye turakibasha ntanze urugero rutoya rworoheje umuntu ashobora kubyukana ubunebwe yananiwe kuva mu buriri wenda ngo asenge cyangwa se ajye ku kazi cyangwa se ajye muri siporo bzanshingano tuba dufite zitandukanye umuntu akumva yananiwe kuva mu buriri bwose byamunaniye kubyuka ariko baramutse bavuze ngo umuriro inzu irahiye ngo urebe ukumuntu ahita abyuka ngo imbaraga zidushyira mu kintu ziterwa n'ikitwirukansa icyari turimo turahunga umuriro witeka turimo turahindura kuzabana n'imana ibyo bintu nubitekereza bizaguha imbaraga zo kudafatwa n'icyaha na kimwe ku murongo wa karindwi rwandike mureke witore ryifira deriviyawiti uwera kandi w’ukuri ufite urufunguzo rwa dawidi ukingura ntihagire ukinga kandi ukinga ntihagire ukingura aravuga aya magambo ati nzi imirimo yawe dore shyize imbere yawe urugero ukinguye kandi ntawe ubasha kurukinga kuko ufite imbaraga nke nyamara ukitondera ijambo ryanjye ntiwihate kane izina ryanjye uyu murongo wa karindwi uratwereka ubutware bwa kirisito ukingura ntihagire ukinga kandi yakinga ntihagire umuntu ukingura kuba ufite umwami umeze gutya mu buzima bwawe biraguhagije ahubwo tugira ubwoba bw'imibereho tugatinya ko abantu bazadukingira imiryango bazatubuza amahirwe n'amaporotinite runaka twari dufite ariko nagira ngo mbabwize ukuri kirisito yankinguriye na muntu wankingira kirisito kandi yakinze nta muntu wagukingurira ikomeze kuri uwo uharanire gushimwa n'uwo ibindi ubyihorere uzabane n'abantu amahoro aravuga ngo nzi imirimo yawe idora ishyize im kandi ntawe ubasha kurukinga kuko ufite imbaraga nke nyamara ukitondera ijambo ryanyu wumva ikintu bidukorera kwitondera ijambo ry'imana biba biratubwiye ngo ufite imbaraga nke ariko ukitondera ijambo ryanyu ushobora kuba wananiwe kubyuka ngo usenge ushobora kuba wakunaniye gukora umurimo runaka nk'imirimo yose turimo dukora ariko witondera ijambo ry'imana abantu bitondera ijambo ry'imana imana ibarwanaho mu buryo bukomeye ngo ushyize urugi rukinguye imbere yawe kuko witondera ijambo ryanjye. abantu baharanira kwitondera ibyo imana ishaka imana igikingura imiryango ku buzima bwabo abantu bandi batabasha kubakingira umurongo wa cumi n'uwa cumi na rimwe kuko witondeye ijambo ryo kwihangana kwangi nange nzakurinda igihe cyo kugerageza kigiye kuza mu bihugu byose kugerageza abari mu isi ndaza vuba komeza ibyo ufite hatagira ugutwara ikamba ryawe kuko witondeye ijambo ryo kwihangana kwangi nange nzakurinda igihe kibi cyangwa se igihe cyo kugerageza kigiye kuza mu isi igihe cyo kugerageza hari icya rusange kizabera mu isi icyarimwe ariko ndahamya ko na buri muntu agira n'igihe cye cyo kugeragezwa ushobora kuba urimo kugeragezwa wenyine mu nzu kandi ubana n'abandi bantu basa nk'abatekanye rero Umwami um kuko witondeye ijambo ryo kwihangana kwanjye nzakurinda igihe cyo kugerageza kigiye kuza imana ntizemera ibikugerageza birengeje igipimo birengeze mbere irabipima buri bintu byose bigera ku buzima bw’abakiranutsi akatugira inama na none uyu mukozi w'imana ngo ndaza vuba komeza ibyo ufite hatagira ugutwara ikamba ryawe kirisita arimo arakubwira aciye mu kanwa ka yohani aciye muri ibi byanditswe byo muri iki gitabo cy'ubuhanuzi ngo komeza ibyo ufite hatagira ugutwara ikamba ryawe mbega ukuntu Satani yifuza umwana amaze kugeraho yifuza kukunyaga ubukirantuso ndag'imana ifuza kunyaga kamere nziza yari imaze kubakika muri we komeza icyo ufite hatazagira umuntu gutwara ikamba kuba twaratangiye n'i kimwe ariko kurangiza neza nicyo gifite umumaro kuruta ku murongo wa cumi na kabiri ngu wunesha nzamugira inkingi yo mu rusengero rw'imana yanjye kandi ntazasohoka ukundi nanjye nzamwandikeho izina ry'imana yanjye n'iry'ururembo rw'imana yanjye ni rwo y'urusari mushya izamanuka iva mu ijuru iturutse ku mana yanjye kandi nzamwandikeho izina ryanjye rishya mwereke ko nagiye mvuga ngo muri iki kitabu tuzabona unesha inshuro nyinshi bitwereka ko ari ubwami bw'abantu barwana kandi bagatsinda ahangaha navuze ngo unesha nzamugira inkingi yo mu rusengero rw'imana yanjye iyo twanesheje imana iduhindura abantu bahagaze mu bwami batakibivamo hari abantu batakibivamo amahanga ntagisubire inyuma kuko hari ibyo banesheje umwami imana akabahindura inkingi yo mu rusengero ngo yarangiza ngo akabandikaho izina rye imana igihe yandika amazina yayo kuri twebwe kuko hari ibyo twanesheje ndakwingenze ntiwemerewe gutsindwa n'ikintu icyo ari cyo cyose ngo wandikiye amalika w'itora ugira ngo dukiya ku murongo wa cumi na kane utuwitwa wiyita ameny umugabo wo guhamya kandi ukirana ukawukuri inkomoko y'ibyo imana yaremye aravuga aya magambo ati nzi imirimo yawe yuko udakonje kandi ntubire wari ukonje cyangwa warubizi ni uko rero kuko uriya kazu kuko uvuga utinduwe umukire ndatunze kandi ndatunganiwe ntacyo nkenye utazi yuko uri umutindo wo kubabarirwa kandi uri umukene n'inkumi ndetse wambaye ubusa na magambo abiri nakubye ahangaha iki ngiki turakizi kubera akazu yazi biragatsindwa nuwiteka birere rimwe kutugira inama ngo yaba ukonje cyangwa se wari ubize hitamo kimwe ariko ndaguhitira kuba ubize ushyushye ufite umwuka w'imana muri wowe ufite urukundo rugurumana rwo gukora ibyimana ishaka arongera aratubwira ngo ngo kuko uravuga ngo uri umukire uratunze kandi uratunganiwe ntacyo nkeya murebwa ko bibiriya ivuga ngo hahirwa abakene bo mu mutima hahirwa abantu bakeneye imana hari ubuzima bw'abantu biyibeshya ko nta kintu bakeneye ku mana umuntu akabaho yumva yihagije umuntu akaba yumva nta kintu na kimwe akeneye ku manan aba bantu rero baba ari abatindi bo kubarirwa nta buzima bw'umuntu bwigize nta buzima umuntu umwe nubwo yewe ari umuherwe ushobora kugaburira abatuye isi bose buri muntu wese akeneye imana tekereza ko umuntu ashobora kuryama gatoya agapfa nta ag mu maso rero biba yadukanguriyemo kwibwira ngo ndi umukire ndatunze ndatunganire si no kuvuga mu bukire bw'amafaranga gusa hari igihe umuntu yumva yihagije akajya yumva imana ntayikeneye ndetse agatinyuka agahangara akanayituka ariko aba bantu ni bo bwo kubarirwa bakeneye imana niba dufite bene wacu bameze gutya mu buzima bwacu cyo dukwere gukorana no gusenga umwuka w'imana agakora ku mitima yabo imana yacu tugire neza ku murongo wa cumi n'icyenda kugeza kuri makumyabiri na rimwe ngo nkunda bose ndabacyaha habahana ibihano nuko rero gira umwete wihane dore mpahagaze ku rugi ndakomanga umuntu niyumvijwe ryanjye agakingura urugi ndsinjiriwe dusangire unisha nzamukwe kujyana nanjye ku ntebe yanjye y'ubwami kuko nanjye nanesheje nk'ijyana na data ku ntebe ye abo nkunda ndabacyaha ababyeyi murabyumva cyane iyo dukunda abana bacu turabacyaha ntabwo ushobora kubona umwana wawe agiye kugwa mu muriro ntabwo ushobora kubona umwana wawe arimo akora ibintu by'ubupfapfa bizamuzanira ingaruka nkubwira ati dukunda tukunda turi ababyeyi turabacyaha uvuga ngo ducyaha abana bacu na data bakunda arabacyaha niyo mpamvu abantu kenshi batangira urugero rwo gukora ibyo gukiranduka data yapfa kuba yemera ko bajya mu bintu ibyo aribyo byose ugasanga akanyayampo kabo karabanguka kuruta abibereye mu byaha bashayishije abakunda bakunda arabacyaha ku murongo wa makumyabiri na kane ahagaze ku rugi rw'imitima yacu arakomanga umuntu n'iyo ijwi rye akingure yesu ntago yigenjara mu buzima bwacu kubwiye bw’ingufu ufunde akwingenze uko wumvishijwe iry'imana umunsi ku wundi uretse ko ibingibi agakiza ariko wumvise ijwi ry'imana ku munsi ku buzima bwawe ujye wemera kwinjira muri iyo ntambwe umwamiimana yakurarikiyemo hari igihe wumvise ikintu gishyashya mu ijambo ry'imana cyangwa ikintu cyongeye ku gukangurura rusanzwe ukiza ariko wumvise irindi kangurura rishyashya uzajya wemera kwitaba no gukingura kirisito umutima kugira ngo yinjire iwawe aravuga ngo uneshanzamuha kwicarana nanjye ku ntebe yanjye y'ubwami nkuko nange nanejeje nkicarana na data iriya ntebe y'ubwami agakiza tugaherwa ubuntu ariko kuzicara kuri rya ntebe bizakorerwa nyina wabigisho bamwe ba esiyo baraje baramubaza ngo uzahe abana bagiye umwe yicara iburyo undi yicare ibumoso yesi aravuga ngo ntabwo ari ngewe ubitange iri jambo rero yatubwiye ngo uneshanza amakwicara nanjye ku ntebe yange y'ubwami nkuko nanjye naneshe nkicarana na data ku ntebe imyitwarire yawe n'urugendo rw'agakiza uko nitwara bizamuye kwicara ku ntebe nkuko kirisitu yicajwe ku ntebe yicajweho na se ndakwifuriza kunesha ndakwifuriza gutsinda ndakwifuriza guhuza umutima wawe ku nzira zijya isiyoni impande umugisha ugira umunsi urakoze